Yego mwana. Nyine kuri za gahunda. Ariko mwana nawe ukunda abakobwa. Indaya mbaya. Ntacyo uretse gato ngo ndaza kuguha gahunda mwana, uretse gato kabisa. Mu kanya gato ndahita nongera nguhamagare. Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mwana we songa libala oh yeye Kasongo mwana we songa libala oh yeye. Hey! Aho iki kijyagera ubundi byajya bigenda neza bikagenda bidahutaza abantu uko kimeze, ibipantaro bibi gusa n'ibikweto byahengamye. Wowe se wandekuye ubundi ukariyo kibago. Witonde witonde. Nawe ubundi narindi kukubwira ngo ujye ugenda neza mudahutaza abantu. Shyiramo nimero yawe hano. Okay. Mva garuka gato. Ndise bite. Samahana. Umva se. Murakoze. None umva se. Nimero yawe nandikeho ndese. Andikaho. Mugore mwiza, mugore wanjye. Andikaho mugore mwiza. Ndagukunda mugore mwiza. Ndagukunda.